Leta y'u Rwanda imaze kubona ko hakwiye guhanga imirimo myinshi muri gahunda y'iterambere rirambye binyuze muri gahunda yo kwihangira imirimo hamwe no gutanga akazi kuri benshi, yashyizeho ikigega kigamije guteza imbere imishinga mishya BDF. Umwe mu bakoranye n'iki kigega bo mu karere ka Rusizi aravuga uburyo bafashijwe na BDF. BDF twahuye nayo muri gahunda zitandukanye, navuga kugeza uyu munsi. Iya mbere twari dufite urubyiruko rwari rwaragiye ku kirwa cya Iwawa kwagororerwa. Urwo rubyiruko rero hajemo gahunda, rwari rusanzwe n'ubundi ari abakozi tubakoresha mu burobyi, noneho haje kuzaho gahunda ya guverinoma yo gufasha abo bana bari baragiye Iwawa ariko bafite umutima wo kuba bakora bakiteza imbere, noneho bakagira imbogamizi zo kuba nta gishoro. Bagira rero gahunda yo kubafasha, navuga ngo niho koperative yacu yahuriye na BDF. Natwe twaje kugaragaza urwo rubyiruko ko turufite, turugaragaje BDF iradusura, bafata amakuru y'ibanze, batwemerera ko bazadufasha. Inkomyi rero ikaba igishoro cy'aho amakoperative yari ageze kugira ngo nabo babashe kuba bakora biteza imbere. Twakoze rero umushinga wo kugura amakipe abiri, BDF irabidufasha, iratwishingira, duhuza na SACCO, kuko n'ubu twari abanyamuryango muri SACCO, baduha amafaranga dukora ayo mato yombi, nuko twahuye na BDF. Akomeza avuga imiterere n'imikoranire ya koperative yabo ndetse n'uburyo bagenda batera imbere umunsi ku munsi, byose babikesha ikigega BDF. Navuga ngo koperative duhagaze neza, haba mu buryo bw'imiyoborere n'imikorere, aho duhagaze neza. Koperative yarakoze cyane cyane iharanira iterambere ry'abanyamuryango. Navuga rero ngo ihagaze neza kuko iyo by'abanyamuryango bayigize mu by'ukuri bose bahagaze neza mu bijyanye n'imibereho. Koperative Copisagi ifite amato y'uburobyi ageze muri 12, kuko twe inyota yacu ni iterambere, nicyo kituzindura, nicyo kituraza amajoro, ni ukugira ngo dutere imbere. Umukozi wa BDF mu karere ka Rusizi nawe yemeza ko iyi koperative y'abarobyi ya Rusizi ari koperative y'icyitegererezo kandi y'intangarugero. Akavuga ko bamaze gukorana nayo neza mu buryo bwo kubahiriza amabwiriza y'imikoranire kandi ko igeze ahantu hashimishije. Bariya abantu kugira ngo baze gusaba serivisi iwacu, twari dufite tugira ikintu bita open day, ni ikorwa na JAF mu rwego rw'akarere. Twavuze serivisi dufite, baba interese, baza batugana, tubasobanurira ko bimeze, ibisabwa ko bizagenda, barabyumva, bya bindi bisabwa barabizana, tubakorera ibisabwa nyine, tubahara amafaranga aho twabaye miliyoni 10, bagura amato, bagura amakipe abiri, ngira ngo n'ubundi bwato buto butwara umusaruro. Niyo mpamvu byageze muri miliyoni 10, kuko bumwe ikipe imwe yaguraga miliyoni 4, ubwo ebyiri zitwara miliyoni 8, ubu izisigaye bibamo kugura bwa bwato ndetse n'ibindi bibafasha muri rusange kugira ngo uburobyi bugende neza. Kandi iriya ni koperative yabashije gukora neza, igeraho naho igaruza ya mafaranga, kuko muri aya mafaranga twa twabahaye igice kimwe cyari inguzanyo, ikindi ari inkunga tubateye. Ya nguzanyo rero barayigaruye neza, babonye ko bari no gutera imbere, bafite n'izindi ntumbero kuko batangiye no gutangira korora amafi muri rusange. Akomeza anavuga uko bakorana n'abifuza gutangiza imishinga mishya, uburyo bakoresha kugira ngo babashishikarize gahunda yo kwihangira imirimo babifashijwemo na BDF. Ibyo kuko tuganwa n'abantu benshi baza kubaza serivisi cyane cyane zibafasha muri gahunda yo guhanga imirimo cyangwa se mu gushaka ubundi buzima, ariko natwe ubwacu tuva muri ofisi tukabasangayo. Dufite ubundi buryo bwinshi dukoresha kugira ngo twegere abaturage, cyane cyane mu nteko z'abaturage, aho tujya tukabasobanurira serivisi tubafitiye, ndetse hari dukoresha n'amaradiyo cyane cyane, tugasura cyane cyane n'imirenge, ndetse tujya no ku miganda tugatanga serivisi nyinshi dufite n'uburyo tuzitanga. Hanyuma ubwo ni bwo buryo bw'ibanze cyane cyane dukoresha kugira ngo abantu babashe kubona serivisi za BDF hano muri Rusizi. Arasoza anashishikariza abatuye akarere ka Rusizi guhanga imirimo mishya bakagana BDF, dore ko yabashyiriyeho uburyo bworoshye bwo kumenya amakuru yerekeye imikoranire nayo. Nabashishikariza kugana BDF, tukabaha serivisi nyinshi dufite, harimo serivisi zibafasha kubona inguzanyo baciye muri banke, harimo n'inguzanyo twebwe ubwacu tubihera. Ibyo byose kugira babibone, babone igishoro, nuko bagana BDF, ndetse bikaba na byiza bagakoresha n'indi mirongo dufite bahamagara y'ubuntu, 47 77. Iyo ni nimero ushobora guhamagara ukaba wahabwa serivisi cyangwa bakakurangira ugufasha.